Akan makan jika zakuri rimba, umum tima wajuk hune mana acir simge, iduk idu ora diratu tanggaza mutayu.

gewe mwumva kuri mikoro nitwa steven uyu munsi nabateguriye videwo ivuga ngo ibimenyetso by'abahanuzi b'ibinyoma impamvu nayiguteguriye ni ukugira ngo usobanukirwe byinshi kuko benshi muri ibi bihe bashitikanya ku buhanuzi abandi ntibabushidikanyeho kandi haba hari ubuhanuzi bw'ibinyoma ndetse n'ubuhanuzi bw'ukuri kugira ngo ubashe gutandukanya ubuhanuzi bw'ibinyoma cyangwa bw'ukuri biragoye niyo mpamvu muri aka kanya ubu tuvugana ngiye kubasomera umurongo wo muri bibiliya wanditse mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice cumi na bitatu umurongo wa mbere ndagenda ngarukire ku murongo wa gatanu noneho ku murongo wa mbere haravuga ngo icyo mbategeka cyose mujye mu cyitondera mu cyumvire ntimukacyongereho ntimukakigabanyeho noneho ku murongo wa kabiri hakavuga ngo muri mwe nihaboneka umuhanuzi cyangwa umuronsi akakubwira ikimenyetso cyangwa igitangaza icyo kimenyetso cyangwa igitangaza kigasohora icyo yakubwiye agira ati duhindukirire izindi mana izo utigeze kumenya tuzikorere ntuzemere amagambo y'uwo muhanuzi cyangwa y'uwo murosi kuko uwiteka imana yanyu izaba ibageza ngo imenye yuko mukundisha uwiteka imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose ahubwo mujye muyoborwa n'uwiteka imana yanyu muyubahe mwitondere amategeko yayo muyumvire muyikorere muyifatanyeho akaramata murakoze bene data reka ngira icyo nsobanuraho gato tujye ku wundi murongo impamvu uyu murongo uriho muri bibiliya imana yashakaga kugira ngo benshi nibagera mu bibazo bikomeye byo kumenya cyangwa kuyoberwa uhanura ukuri bazamenye icyo bagenderaho umuntu ashobora kuba ari umukozi wa satani akaguhanurira akakubwira ibitangaza bikaba kandi akorera satani ariko akabikora agira ngo akwigarurire ibyo agiye kukuyobyamo byose ubyemere rero niyo mpamvu imana ivuga ngo hariya gutegeka kwa kabiri mujye mubanza mushishoza hari n'ahandi havuga ngo mu minsi y'imperuka zaduka abahanuzi batandukanye ab'ibinyoma n'abukuri ariko ikizajya kibabwira yuko ari abukuri muzajya mubibwirwa n'imbuto mbere icyo gihe ibyo yose yabivuze yicaye ku musozi wa yontu reka dusome n'urwandiko rwa kabiri pahoro yandikiye abakorinto ibice cumi na kimwe umurongo wa mbere turaba tugeje ku wa gatandatu ntituharangize ndahita mbabwira ahandi dusoma twagiye icyampamu kanyihanganiraho hato ku bupfu bwanjye nyamuneka mu kuko mbafuhira ifuhe ryo mu buryo bw'imana kuko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo ngo mu ba ngo mubashyingire mumeze nk'umwari utunganye ariko ndatinya yuko nk'uko yanzoka yohesheje eva uburyarya bwayo ko ari nako intekerezo zanyu zayobwa mukareka gutungana no kubonera kirisito bya Kristo. kuko iyo haje umuntu ubabwira Yesu wundi tutababwiye mukakira undi mwuka mutakiriye mbere cyangwa ubundi butumwa mutemeye mu mwihangantiramo bikunze ariko njye ko mutanyihanganira kandi nibwira yuko izo ntumwa zikomeye cyane zitandusha na hato nubwo ndi umuswa mu magambo sindi umuswa mu bwenge kandi ibyo twabiberekeye muri byose imbere ya bose umurongo wa gatandatu urarangiye tugiye gutarukira ku murongo wa cumi na kabiri ariko ibyo nkora nzakomeza kubikora kugira ngo nkure urwitwazo ku bashaka impamvu yo guhamya ko bameze nkatwe mu byo birata be ni intumwa z'ibinyoma ni abakozi bariganya bigira nk'intumwa za kirisito kandi ibyo si igitangaza kuko na Satanu satanubwe yihindura nka marike w'umucyo nuko rero ubwo bimeze bityo ntibyaba igitangaza kugira ngo abakozi be nabo bigire nk'abakozi bagabura ibyo gukiranuka iherezo ryabo rizahwana n'imirimo yabo murakoze bene data igiye kujya nkora nkoravidewo ngufi kugira ngo itabarambira reka mbabwire ngo ndabishimiye kandi ndabakunda cyane bayibaye